Yesu nashimwe na data nshuti y'umusaraba tugeze ku kandi kamaro gakomeye k'umwuka wera. Umwuka wera atanga gift ni impano. Usomye mu rwa mbere rw'Abakorinto 12 mu wa 7 ukageza kuri 11 haravuga ngo kandi umwuka wera ngaha umuntu wese uko ashaka. Umwuka wera atanga uko ashaka, atanga impano. Rero hariya yashaka kuvuga impano z'uburyo butatu uzazisoma, uzasoma izo mpano mu Rwanda rw'Abakorinto 12 mu wa 7 kuri 11 haravuga ngo ngo habamwe kuba none uyisomye usanga ziri impano ziri hariya mu Rwanda rw'Abakorinto 12 ziri mu byiciro bitatu. Ubona hari impano zo kwagura ubwami bw'Imana, impano yo kwizera, impano yo gukiza indwara no gukora ibitangaza. Zira ni impano z'ibikorwa remezo. Uzi ko ministeri y'ibikorwa remezo ni ministeri ishyiraho amashanyarazi, ishyiraho ibiraro, ishyiraho amashuri, ishyiraho amazi, ishyiraho za pano soleye, yubaka ibitaro. Iyo ni ministeri. Noneho rero Imana ishaka kugira ibintu yagura, ishaka kwagura ubwami bwayo, ihita izana impano yo kwizera, impano yo gukora ibitangaza, impano yo gukiza indwara. Burya rero izo mpano impamvu ziza nuko Satani azigana, ariko izozo ni izagura ubwami. Izozo ntago ari izo hari ubona abahashyi baraje bafite izo mpano bakaza kuzihahisha. Ariko izo mpano zo mvuze eshatu, gukiza indwara, kurukana abadayimoni, gukora ibitangaza no kwizera, zo ziza zigamije kwagura. Izo mpano zindi Pawulo avuga ni impano eshatu zerekana ko Imana ifite ministeri ireba. Iyo ministeri rero ministeri yerekana ko Imana ifite amaso y'ubutasi, ni impano y'ubwenge, impano yo kumenya, ni impano yo kurobanura imyuka. Iyo ministeri y'ubutasi yo kugenzura. Ka ministeri yindi yerekana ko Imana ifite ministeri y'itangazamakuru, ministeri yo guhanura. Ubwo ni impano yo guhanura, kuvuga indimi nyinshi no kuzisobanura. Ibyo byose ugasanga rero byigiye biza bigamije gutuma ubwami bw'Imana bukura. Imana yubatse itorero ryayo yubakisha ministeri zikomeye. Iyo ugiye kureba mu Rwanda mu Efeso kane 11 uhasanga ministeri za gishumba, harimo abungeri, abahanuzi, abavugabutumwa, ukabasanga aho ngaho abigisha, ukabona aba bantu barahari, Imana ikabikora ngo itorero ryubakwe. Ikintu rero igikoresha Imana ikoresha izana impano mu itorero ni umwuka wera. Kandi mwibuke ko ari impano karimano twavukanye tudasanakijijwe zikora. Hari impano Imana yatanga kera mu bya kera, hari impano Yesu yahaye intumwa ze mwuka ataraza, hakaba n'impano mwuka atanga. Ariko ikintu ukwiye kumenya ni iki? Izo mpano zikwiye kwagura ubwami bw'Imana. Na kera impano za Daniyeli Bawuroni zatumaga abantu bamenya ko Imana iriho, byabaga ari impano Imana ikora igitangaza bakamenya ko Imana ihari. Ba Yosefu niko byagendaga, ba Meshaki niko byagendaga. Nimureke impano z'Imana rero zikora umurimo wayo. Impano z'Imana zituma Imana yamamara, Imana imenyekana. Akusanga abantu benshi kino gihe impano barazihinduye ibiryo kugira ngo barye babeho, ugasanga impano z'Imana zahindutse ibiryo, zahindutse inzira yo kurya no kubaho. Ariko impano z'Imana zaje kugira ngo itorero ryubakwe, ridakomeza kutaragwa n'imiraba n'imiyaga. Imana iguha umugisha kandi Imana igufashe umenye kubyaza umusaruro impano zikurimo, nzikuzifite. Buri wese afite ikimerekanaho izo mpano. Ariko Pawulo abwira Timoteyo ngo asese impano ayiteze imbere, impano bayiteze imbere gakuru. Nk'uko umuntu akora business kaye kayizamura, umuntu yongera ubumenyi mu bihigura, n'impano niko bigenda. Imana iguha umugisha.